Abantu ndashe umwanzi, yandashe umwanzi, reka arase umwanzi, reka arase umwanzi, umwanzi, arase umwanzi, arase umwanzi. Izina rya Yesu, izina rya Yesu, ndakwamaganye Nyagasani, ndakwirukanye izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu Kristo, ndakwamaganye mu izina rya Yesu. Ego, nta kibazo. Jewe ndamfana kipe ya APR izaje kwegera, nta n'umuntu wanayinkuraho. Iyo byagenda bite, nikuzimu arabizi, nikuzimu arabizi, nikuzimu arabizi ko mfana ikipe yanjye ndemera. Gutsinda, gutsindagiye izina rya Yesu. Atandatu, ubu atandatu. Nzabitsindagira. Ahubwo noneho birenze ibyo, ubwo nk'uko mwanabikoze, nabonye ibitangazamakuru byinshi twarabivuze, ubuyobozi bwacu bukuru bwaje gusura ikipe, kandi umugaba w'ingabo mukuru, Jenerali Bosco Kazura, asaba ko bamuha intsinzi, bakamwakira none kuko yabisabye ko babigenza. Ariko afande, ariko muri APR gutsinda Rayon Sport bivuze iki, ko bigaragara ko ni intsinzi ibashimisha cyane? By'umwihariko ibihugu byose bigira derby. Iyo tubona n'indi kipe itari Rayon Sport, bakavuga ngo ni Kiyovu ibaye derby, AS Kigali ibaye derby. N'ubundi ibi ngibi nibyo twakabaye twifuza ku ikipe yacu APR. Hari ikintu gihambaye mwari mwemerera abakinnyi banyu nyuma y'intsinzi nk'iyi? Nta na gito, uretse ko buri mukino ikipe enye za mbere dufite prime twashyizeho, enye zikurikiyeho dufite prime twashyizeho, izindi umunani dufite prime twashyizeho. Rero ni ukuvuga ngo ubwo Rayon iri muri enye za mbere, prime irangana na za zindi zindi eshatu tutakinnye nazo uyu munsi. Hanyuma afande, tubonye abakinnyi bambaye umwenda uriho afande w'inshuro APR. Kuri mwebwe kubona bambaye uriya mwenda bakanatsinda bivuze iki? Nari mbivuze mu kanya ko yabasabye ko bamwakira, afande Jenerali Bosco Kazura mushya ugiye kuyobora ingabo. Ibyo yabasabye rero nibyo bakoze. Afande, muri unbeaten, APR ntiratsindwa. Muravuga ko objectif mufite uyu mwaka ni rwanda rwanyu? Objective, ngira ngo umwaka ushize muzi ko tutakoze neza, ibyo turabyemera, kandi mu mupira w'amaguru niko bigenda. Nibo hari abajya bashaka kugera politiki cyangwa kubera yuko ariko twabamenyereye ko APR buri mwaka igomba kubona igikombe, ariko umwaka ushize twabuze nka kimwe. Uyu mwaka rero turakuba bwa kenshi, ibikombe tubikina kandi byombi uko byashoboka kose. Twe nk'ubuyobozi, abakinnyi bacu twabaye dukeneye kugira ngo bagure intsinzi, ariko.